imirwano irakomeje muri teritwari ya Karehe. Iyi teritwari ya Karehe ni hafi y'ikibuga cy'indege cya Fazari, gutyo ni sawa. Yari yakabije. Ni hafi y'ikibuga cy'indege cya Kavumu. Yego. Kugeza amagingo ayangaya. Kugeza amagingo ayangaya. M23 yarayifashe ahantu hanini. Ihusi. Urupapuro rwanjye rurihemwa. Urupapuro rwanjye rurihe ko narwibagiwe ahantu narushize, ubundi ndakora operation neza aruko mfite urupapuro rwanjye. Barume. Ewa, mereza rwose. Ndaje nkwereke. Baguye n'agakaramu. Kakaramu kihorere cyangwa kazana. Kankwereke. Sibyo? Ejo twababwiraga ko bari kurwanira ahantu hitwa Karehe na Ihusi. Noneho bya bice bya ruguru werekeza ku ishyamba ko twasanze Karehe na Ihusi biri mu bice byahe byo hasi ujya ku mazi. Urumva? Ubu rero hasi barahafashe. Ariyo bita ku Gasheke. Yego. Niho buriya umuntu wacu yatubwiraga, aratubwira ati buriya nibamanutse bakagira abantu bita ku Gasheke. Bagafata iriya raporo yaho. Bagafunga umuhanda uzamuka ujya hejuru. Urumva? Byaba birangiye. M23 yabifungiye abo hejuru kuri Bushako. Amayira. Hari defense y'abasirikari b'u Burundi. Twavugaga ko ikomeye ya Bushako. M23 yagize irya ku gice cya ruguru irabadoginga irigendera. Mushakira hata irigendera irakomeza imbere. Ravuga ati reka tubihorere mwigize ishyano mw'abasirikari b'u Burundi mwe ntago muturusha ubwenge. Juste Kabumba saracya postinga. Ejo gaturi kumwe. Inshuti yanjye kuva na kera twamenyanye bwa mbere mu 2016. Uriya n'umushuti wanjye. Noneho M23 ikomereza. Hasi naho irakomeza. Defense yasigayemo hagati. Y'abasirikari b'u Burundi buryo bazava mu nge byanyobeye. Yasigayemo hagati. Ubwo inyuma bariyo n'imbere bariyo. Yego. Katureba ibiherezo ry'abarundi. Urumva? M23 irakugendera neza cyane. Iragenda igufatira hangaha bita Icyotsi. Urumva? Bamaze kuhafata nkuko ejo twabivugaga tuvuga tuti nyamara gufata Cyotsi na Gasheke. Barabageze gute? Ahangaha hari muri 3 km ku munsi w'ejo bari kurwana. Barabafungiye aba bantu umuhanda uzamuka hejuru ujya za Kadasomwa. Urumva? Yego. Ejo imirwano yaberaga ahantu bita Bucucu na Karehe. Ihusi bari bayifite igice kimwe. Yo aho hose barahafashe. Barakomeza bagera ku Gasheke. Urumva? Barakomeza bagera ubu no kuvuga ngo M23
abantu babyumve neza, iri mu marembo, iri mu marembo ya Kavumu Kavumu neza neza. neza cyane, iri mu marembo ya Kavumu. Byanze bikunze bafashe Karehe banyuraho bita Nyambasha, yego, bajya hariya za Kabamba banyuze Kaseke, urumva, aho bita Kamunyerere niho bakambitse. aha Kamunyerere bari muri 2 kilometre nawo bita Katana, urumva. iyi Gatana rero bayita Katana, abandi bakayita Gatana, urumva, niho baraye muri 2 kilometre na Gatana. muri iki gitondo babyutse barwana, nkeka ko ubu ngubu turi mu kiganiro Gatana nayo bagezemo. kandi kuva Gatana kugera Kavumu ni ibirometero 3. basigaje nko mu birometero nka 5. reka dandi kukubwira ngo ibi birometero 2 ibingibi kimwe bagikuyemo, aho cyangwa kimwe n'igice, ubwo nuvuga ngo basigaye ibirometero nka 4 cyangwa 3, 3 ku musekari rero. bakagera ahantu bita Kavumu ku kibuga cy'indege. urumva, kandi bivugwa ko hari defense iri hejuru ku ishyamba, usa nk'ugana za Miti kuri Kawuzi Biega, urumva. iyi defense nayo bayishizemo imbaraga ku ishyamba, niba ari bushokuri iyo bayirenze, urumva. ubu iyi ngiyi ijya ku ishyamba nibagiye izina kuntu bambwiye, ni ku ishyamba hejuru, naho ni ahantu hari strategic. ni ukuvuga ngo iyi defense nibamara kugera hasi bageze mu marembo ya Kavumu, kuko Kavumu irimo abasirikari benshi. hariya bita Miti naho barahafungiye ngo ku muhanda ujya wa Rikari na Kisangani, naho barafungiye abasirikari benshi, hari amabatayo menshi. bivuze ko muri izi 4 kilometre nyamara gufata umujyi wa Katana wose bamaze kuwufata, babandi bari hejuru barahita biruka, ko imirwano iri muri axe ebyiri, hejuru no hasi, urumva. usigaye mbanze nke muri cyanga amakuru. watinya ibihano se bagambirira kugutera? nibyo yavugaga, ibyo ntago bibaho. ati ngiye nzabaho nk'utabifite ibyo bihano. kuko impamvu nkubwira, ibyo bihugu bivuga ko ngo byahana u Rwanda, ibyo bishyigikiye abashaka kurutera. noneho twari tukiri mu mirwano ya Sud Kivu. iyi mirwano ni ukuvuga ngo kugira ngo ugere ku kibuga cy'indege cya Kavumu haraburamo agace kamwe, nibaramuka bafashe Katana, urumva. barahita bagera ahantu bita Kashenyi, bahita bagera ku kibuga cy'indege. mbese ni ukuvuga ngo ubu ngubu batangiye kurwana, bari kurwanira muri Katana, sibyo? Katana ntirafatwa. nibaramuka bafashe Gatana cyangwa Katana, barahita bajya aho bita Kashenyi, urumva. ubundi aba ari amazina y'ikinyarwanda nuko bagenda bayahindagura, bayahindagura. ni Gashenyi, urumva, cyangwa Gasenyi, ni Gasenyi. nibaramuka bafashe Gashenyi barahita bagera Kavumu ku kibuga cy'indege. kandi amakuru nkurura, bagenzi bacu bari Rusizi bari batwiteguye, kuko kugera Kavumu no gucurika. sinzi niba uri kubyumva. ni kubyumva, no gucurika. gucurika bamanuka mu mujyi wa Kamembe, nako mu rugabano rw'umujyi wa Kamembe na Bukavu. sorry, kumva ari hafi. oya, ni hafi cyane. urebye
urebye ukuntu bimeze kuva Bukavu kugera Kavumu ni ibirometero hafi 25. Ibirometero 25 rero ni bikeya kuri aba basirikari bari mu Ventura nabonye bagenda nk'ingeragere 25 burya nese hano ruguru hano ku Kanyamahoro yego hari ibirometero bingahe mu by'ukuri kandi ni hari ibirometero hagati ya 15 na 18 hari aho hari hatoya cyane kandi noneho aho umujyi kuno wari uteye warimo ibice bitandukanye by'ingabo birimo abasirikari benshi cyane igice cyerekera Isake cyerekera muri Nyiragongo icyerekera mu mujyi rwagati uretse ko hari harimo ikiyaga cya Kivu yego urumva ariko Bukavu nayo njye kurundi kubibona Bukavu nayo ishobora kujya kwatakwa kimwe na Goma nubwo Bukavu iri muki mu misozi nubwo iri mu misozi nuvuga ngo byanze bikunze iyi Bukavu ubona nayo ku rundi ruhande yenda kumera nka Goma nayo ku ruhande rw'u Rwanda hari Kivu yego ikiyaga cya Kivu hari umugezi wa Rusizi umanuka uva mu kiyaga cya Kivu sibyo hakaza hejuru hari imisozi miremire hakuno hari M23 ibyo byo byose arimo akantu ko kuvuga uti M23 ibyo ari byo byose izahera hejuru ikatingira imisozi hejuru mu ntangiro za Bukavu yo hejuru abandi baturukiye ahangaha mu ureba hejuru ni iburyo yego waba ureba hasi ku mazi ni ibumoso ureba ni hari igihe dushobora kubona twirwaneho nayo isi ifatamo igafunga defense nayo igafunga defense byanga bikunda nyamara n'ubundi byanga bikunda izafunga defense kugira ngo bataza kuyinjirana reka mbwira abantu bari muri Bukavu nongere mbisubiremo muvemo nongere mbwira abantu bari Bukavu nongere mbisubiremo muvemo kibazo rega ho kuvamo barasaba leta kuvamo bandise abaturage se leta yose ko byagenze ariko akakantu k'umutuko wa mugani nabonye ngaha mu mashusho kare ya kantu naka kamera naka kamera umuntu yabajije munuza muri comment ngo gasobanura icyo nako karabangamye wa mugani nuko bangamirwa ariko nibitanga kaje mu isura yawe rero nuko abantu bajya bavuga ngo uyu yabonye ikintu cy'umutuku uriya wasanga ugiye gucaho mahirwe se mahirwe twibona umugabo ngo iki umuntu abasaruwe arewe wagaze mubwira wa mupasiteri avuze ati abantu biravuye mu nkanda ngo mukomere cyane bimeze neza subundi yaraje gukora iki ninde bundi kwari umupasiteri yaraje mu ntambara mu nkuru z'intambara ko zifite ba nyirazo none se views zizabe kwari sataye ikigarira yahise yigira uramuzi se ndamuzi Claude aba yahise aguruka ntabwo yarayanga yahise cyo muri gare reka fata kwa stera aguruka byari byamukomeranye nuvuga ngo umujyi wa Bukavu sindagura nubwo abantu benshi banyita umuhanuzi 7 jours minsi 7 days hari umuntu hano ni Rasheli ari kubaza ngo mumbwire impamvu M23 yageze ikavumu na Katana itarafata Karehe na Kabamba. Karehe yo yamaze kuvamo, Karehe yavuyemo rwose. Ntabwo bishoboka ko yagera hari itarafata hari na Kabamba, ni bari Kabamba, ni bari Kabamba cyangwa ni Kabamba nawamenya Kabamba ni Kabamba. Akabamba sakanyana kikibamba kibamba se sibara ry'inka nawe iyo kabaye gato bagita gutya se akabara kaba gato na Kabamba
ubwo nakanya nakakabamba nakakabamba oya sinzi wenda umuntu ku buryo yabyita ariko ngewe nabo ngende kwasoma kabamba ngendeye ku mvugo yo muri Kongo yego ngayo nguko imirwano iracyakomeje abari bari kuvuga ngo ihusi ngo leta ngo yongera yisubiza nukubeshya ntabwo ari byo ibya bindi byabo batangaza ibihugu nabonye abasirikari bari kuganira n'abaturage bizihiwe bahuje urugwiro abasirikari mu leta kujya bifata uruturonji bakawuturonji bakaganira nabo bari kudutonora bari kwirira ubona ko ari ibintu byiza byatari ariko se ubundi biriya bintu leta ibifatite ibi byo kubona aho bari amahoro adahari aho 23 iri amahoro akahaba babigenza bate leta iriho muri iki gihe rero kwa Perezida Kisekedi nta kintu yitaho nta soni ifite buriya bariya abasirikari bagera muri 250 barimo gucira imanza yuko bahohoteye abaturage hariya nuko abaturage basaba ikibazo cya mbere twagira ngo tubabaze uyu munsi mwakiriye inama y'abepiskopi katolika muri Kongo Senko ese bari baje gukora iki mwaganiriye iki bo abepiskopi Kiliziya Katolika bahuriye muri Senko kitwa Senko n'abandi baba protestanti bahuriye mu kitwa SSC ni Église du Christ au Congo nibo baje bakaba baturutse mu murwa mukuru Kinshasa bakaba bazanye ijambo ry'amahoro n'amasengesho amen bari gusengera abakongomani bose natwe rero baratwemera nk'abakongomani niyo mpamvu badusuye umunsi wa none baje mu masengesho ariko nanone mwagiranye ibiganiro ese ibiganiro mwagiranye byari bishingiye ku ki bashatse kumenya AFC Alliance Fleuve Congo na M23 imigambi yayo igamije iki irashaka iki kugira ngo babone kwisengera neza igere ku ntego zayo amasengesho turabizi ni meza kandi nta muntu utayakeneye ariko amasengesho aje mu gihe ari imirwano ihanganishije AFC 23 ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ese icyo cyo nacyo mugeze mukiganiraho yego niryo jambo ubundi iyo wakiri umushyitsi niwe uba ari nyiramagambo iri jambo rero batuzaniye ijambo ryiza ubutumwa bakuye mu bakongomani bo mu burengerazuba bw'igihugu Kinshasa babonanye n'ubuyobozi n'umukuru w'igihugu baramubonye nabo bamuha ubutumwa bw'amahoro kuko mubizi dusanzwe dusaba natwe ibiganiro by'amahoro kuri twebwe nta gishya kirimo ni kenshi Senko ejo bundi noneho yareruye ibwira Kinshasa ko igomba kuganira nabo bahanganye aribo AFC 23 Kinshasa nta kintu irasubiza kuri iyo ngingo ariko namwe baje kubareba mu gihe gito babivuze ese mwabiganiyeho ese mwabemereye ko mugiye kuganira dore ko mwebwe musanzwe n'ubundi mwemera ko ibiganiro bigomba kubaho ese Kinshasa mu gihe itaremera mwebwe babibasabye nibo birinze kuvuga ikintu bita ibiganiro yabyirinze nabonye umuvugizi wabo hariya ariwe Monseigneur Nchole yanze kuvuga iryo jambo ry'ibiganiro ati twebwe turajyana ubutumwa bw'amahoro n'amasengesho bwerekejwe n'amashengesho intambara irakomeje mu majyepfo ya Kivu nk'uyu munsi twumvaga ko barimo kurwanira aho bita Karehe ese amahoro ajyana amasengesho ajyana n'amahoro ese murahagarika imirwano kubera ko mwaganiriye n'aba banyamasengesho cyangwa se imirwano irakomeza twebwe uzi ko tudashaka imirwano urabizi neza tubivuga kuva ku ntangiriro tubivuga
umwaka wa 2023 badusabye guhagarika imirwano turahagarara, badusaba gusubira inyuma dusubira inyuma, twemera ko ingabo z'amahanga z'akarere za East African Regional Force zituza hagati zaraje, mwarabonye zari zikuriwe na General Nyaga w'Umukenya, zabaga hano Kibumba hagati ya 4 na 3 urumva akaba ari imipaka yari hari icyo gihe. Baraza abaganda baraje baza Bunagana bajya Rucuru bajya Kiwanja hose, abarundi baraje bajya muri Masisi, ariko nuko ibyo bakoze bitandukanye n'ibyabazaga. Urumva ibyo bintu byose rero ko bo banakorana na leta banavugana nayo mu Barundi, urumva ibintu byose baje kubyangiriza birapfa. Ibyo biganiro twari dutegereje birabura, yuko twebwe icyo dusabwe n'umuhuza twagiye mu Rwanda ku itariki 7 z'ukwezi kwa 3 2023, baradusaba bati muhagarike imirwano, abakongomani mureke kumena amaraso. Twarabyemeye turanabishyiraho umukono, urumva batwizeza ko bagiye kugonda leta ya Kongo nayo bize ishyira umukono kuri ako gahenge, ariko kugeza na mugingo aya ntabwo byakunze, ntabwo birashoboka. Niyo mpamvu imirwano wabazaga igikomeje. Twabonye mu tangazo ryanyu yuko abaturage ba Bukavu bari muri danger bitewe n'igisirikare cya leta kirimo kirabambura, kirimo kirabica, muvuga yuko muzatabara abaturage. Mufite gahunda yo gufata umujyi wa Bukavu? Twebwe ntabwo dufata, urabyivugiye wowe, tujyanwa n'ubutabazi. Urumva za raporo zasohotse, hari abasirikare bafashwe ubu ngubu ni 260 i Bukavu, bafashwe kubera amahano bakoze muri iriya migi ya Katana, ya Kavumu, aho bita Inera, aho bita Miti. Urumva aho hose ni imigi iri hagati ya Karehe na Bukavu. Urumva bishe abaturage, imibare mu ndakeka mukurikirana muyumva iravuga hose. Rero nibakomeza biriya itangazo twasohoye twavuze tuti ibi bintu nibikomeza nta kabuza tuzajya gutabara abaturage. Uyu munsi dufite ingabo z'abanyamahanga zikiranga kandi zarwanaga ku rugamba, ingabo za SADC ziracyari mu mujyi wa Goma, namwe mu urimo. Bivuze ko nta bubasha mufite bwo kuba mwakura bari abasirikari baranga mu mujyi wa Goma, cyangwa nkuko bavuga yuko bazaza kubatabara, mutegereje ibitero bizaza kubatabara? Oya, bariya baraho bari bategereje gutaha mu bihugu byabo. Twaranditse, ndakeka mwarakuri ko hari amatangazo twanditse, imwe muri yo yavugaga ko tubasaba gutaha iwabo. Ubu turavugana n'ibihugu byabo niyihe nzira bazanyuramo, ni inzira gusa isigaye. Barabyemeye kugenda, barabyemeye n'ababo bamwe baguye ku rugamba baratashye, ndakeka mubizi mwarabibona. Nyakubahwa umuvugizi wungirije rwose Dr Oscar turagushimiye cyane. Murakoze cyane Magashi. Murakoze cyane. Face à l'interlocuteur qui était devant vous. Bayama. Merci beaucoup. Comme vous le savez, l'Église catholique et protestante se sont engagés ensemble dans une initiative d'amener les forces vives du pays à un pacte social pour la paix et le bien vivre ensemble. Et pour cela, nous avons commencé une tournée de personnes, de personnalités importantes à impliquer dans cette dynamique. Et nous avons pensé que la FCM 23 ont quand même une grande contribution à apporter dans cette dynamique de la construction de la paix. Un pacte social pour la paix et le bien vivre ensemble. Et pour cela, nous avons commencé une tournée de personnes, de personnalités importantes à impliquer dans cette dynamique.
Et nous avons pensé que la FCM 23 ont quand même une grande contribution à apporter dans cette dynamique de la construction de la paix, parce que pour les deux églises, l'année 2025, c'est l'année de la paix. La priorité, notre priorité, c'est la paix. Et voilà pourquoi nous sommes venus les exhorter, aussi les écouter, et en même temps aussi, à travers Monseigneur Willy, écouter la population, savoir comment vivent les gens ici, qu'est-ce qui se passe. Et je salue l'accueil qui nous a été réservé. AFC et M23, bar M23 représenté par Corneille Nangaa, nous a expliqué les raisons de leur agir. Ce n'est pas à moi de le dire parce que je ne suis pas leur porte-parole, mais à ce stade, je peux dire qu'en les écoutant, ça nous a motivé davantage de travailler dans le sens de ce pacte-là. On a compris qu'il y a beaucoup de choses qui pourront être réglées si les Congolais se mettaient autour d'une table. C'était aussi l'occasion de partager avec eux les préoccupations des Congolais sur la perte de la bancarisation, l'exploitation illicite de matières premières. Là aussi, on a eu des réponses assez rassurantes qui ne sont pas dans la dynamique de la balkanisation, ils ne sont pas dans la dynamique de l'exploitation illicite. Ils nous ont expliqué un peu comment ça se passe dans ce domaine-là. Et c'était aussi l'occasion de faire des plaidoyers pour l'ouverture de l'aéroport, du port, mais aussi pour obtenir l'arrêt de la guerre le plus tôt possible, parce que nous restons convaincus que la solution à cette crise n'est pas militaire. C'est ça toute la confusion. Je voudrais ici préciser que ici nous ne parlons pas encore dialogue. Ici nous sommes à l'étape d'écoute, donc nous sommes en train d'écouter toutes les parties prenantes, les acteurs clés ou les personnes ressources qui peuvent enrichir la réflexion que nous mettrons ensemble autour d'une dynamique nationale pour que les Congolais réfléchissent. Donc quand viendra le moment de discuter ou de participer, certainement ces différents groupes de femmes qui ont été reçus et qui d'autres seront reçus pourront avoir l'occasion de participer à une forme de discussion, parce qu'ici rien n'est prévu au préalable. Dans notre démarche, nous n'avons pas encore écrit un pacte parce que nous apprenons que les gens disent que nous avons écrit le pacte. Non, nous avons proposé l'initiative. Voilà pourquoi nous approchons toutes les parties. Nous avons commencé à Kinshasa et là c'est l'étape extérieure de Kinshasa, donc Goma. À part Goma, nous allons voir les provinces, l'extérieur du pays, et nous rentrerons à Kinshasa pour faire l'écho de la première étape, et à cette occasion, nous annoncerons les étapes suivantes. L'accueil qui nous a été réservé, AFC et M23, bar M23 représenté par Corneille Nangaa, nous a expliqué les raisons de leur agir. Ce n'est pas à moi de le dire parce que je ne suis pas leur porte-parole, mais à ce stade, je peux dire qu'en les écoutant, ça nous a motivé davantage de travailler dans le sens de ce pacte-là. On a compris qu'il y a beaucoup de choses qui pourront être réglées si les Congolais se mettaient autour d'une table. C'était aussi l'occasion de partager avec eux les préoccupations des Congolais sur la perte de la balkanisation, l'exploitation illicite de matières premières. Là aussi, on a eu des réponses assez rassurantes qui ne sont pas dans la dynamique de la balkanisation, ils ne sont pas dans la dynamique de l'exploitation illicite. Ils nous ont expliqué un peu comment ça se passe dans ce domaine-là. Et c'était aussi l'occasion de faire des plaidoyers pour l'ouverture de l'aéroport, du port, mais aussi pour obtenir l'arrêt de la guerre le plus tôt possible, parce que nous sommes venus justement les sensibiliser à ceux qui nous ont bien accueillis. Nous sommes d'accord avec eux que on peut s'engager à trouver une solution pacifique le plus tôt possible pour que la guerre s'arrête.